mashusho atandukanye tubona intumwa ziturutse no muri diocese ya Gikongoro zisura ibihugu nka Gabo ndetse na Kameruni n'ahandi mwagiyeyo aho ngaho no kujya dutumwa bwa kibeho buri ubutaha ndetse na UPRAS buramuba muri kumwe kandi ubutumwa bwa bugomba gutangwa ngarutse kuri bwana Alexis tunagana ku musozo w'ikiganiro Alexis ari ikibazo kigeze kubazwa cyangwa se cyagaragaye abantu bari kuri site nk'uku nguku ndabizi kontura akanyenyeri nimero raza kwivuga banayishyire yenda no ku mashusho yacu ari gutambuka ariko hari abantu babari kuri site wababwira akanyenyeri bagakanda bati network busy ibi bintu wafuse ikoranabuhanga urarizi urarisobanukiwe ibyo bintu byakemuka gute cyangwa se uburyo bwiza bwo kubikora ni gute kandi na ryari kugira ngo wa mutima koko wo gutanga uwufite ukomeze agere ku ntego ye n'ikimuri ku mutima yego murakoze cyane nkuko mubivuze ubushize byabayeho ariko twaje gushaka ikibazo cyabiteye icyo kibazo turagikemura kimwe muri ibyo bibazo nuko code yo kugira ngo amafaranga ajye kuri konti yari ndende yego noneho ubu twarayihinnye ah twarayihinnye urumva yari ndende noneho abantu bagahurira hari benshi noneho icyo gihe abantu bahuriye hari benshi bagira ngo batange umusanzu wabo noneho network igahita iba busy ubu noneho nugukozaho abantu birukanka ntabwo bitwara n'amasegonda 5 rwose kuba umusanzu wabashije kugera ubwo yivuze yidasobanurira abadukurikiye noneho ihinnye ni iyi yego wenda ndabona n'umunyamakuru yerekeza kamera hariya aze kureka muhe ihirinye noneho yego kugira ngo ari aza kwerekana kuri kamera wenda uraza kumumbwirira wenda na isoma na akanyenyeri 5 2 8 akanyenyeri rimwe akanyenyeri 2 5 9 urwego hanyuma ugakurikiza amabwiriza izina ni kibeho sanctuary nituvuga kibeho sanctuary no kuvuga ngo hano niho turi kuri kibeho ariko diocese buri paruwasi zose ziri muri diocese ya Gikongoro zifite akanyenyeri kazo cyangwa se nkuko dukunze kubyita ngo nakanyenyeri ariko zifite code ya konte yabo bakoresha ntabwo iyi ngiyi ari ya diocese yose iyi ngiyi ni ya kibeho sanctuary no kuvuga ngo mu yandi magambo umukristo uri mu paruwasi katedrali ya Gikongoro n'urugero cyangwa se n'ahandi ajye ku biro bya paruwasi mu bukarane bwa paruwasi arasanga akanyenyeri k'iyo paruwasi yakoresha yego kabisa niko bimeze aha nakoze cyane rero tugarutse rero kuri musenyeri turi kugenda tugana ku musozo hari abantu bakunze kuvuga bati nkigarutse kuko ubutumwa bukomeza gutangwa bati buriya rero icyemezo cyatangiwe kibeho icyemezo cy'amabonekerwa kibeho murumva buriya hari ukuntu mwepiskopi Musenyeri Celestine azo